Yeah. What's popping, my people? Nizere ko mumeze neza cyane muri ajya tandukanye by kaze nonano kuri the focus aho bibira. Amashoto anyagafilme kacu batwereka umwana w'ingimbi ukiga muri secondary Andrew Detma uba muri Seattle abana na papa we w'umusinzi Richard na nyina uburembeye ku buriri Karen uri no guhangana n'indwara ya kanseri. Andrew rero wari no muri ku kigo gishyashya abakishwamo akadihwa n'abanyeshuri bashyashya ku icyo kigo ndetse inshuti yonyine abafite ni kuzine we Matt Garrett. Amaze guhaga rero imico ya papa we ubugira amahane cyane ukunda kumudiha, Andrew yaguze kamera hanyuma yemeza kuzajya afata amashusho ya buri kintu noneho kimubaho kuva uwo munsi, ndetse iyo kamera yayijyanye ku ishuri aho yagiye yerekana ahantu akora kurira hakunda kuba ari yashaka kuruhuka, ndetse muri iyo kamera ifata n'amashusho babana banyuze bari kumudihagura. Nyuma yo kuva ku ishuri rero Andrew yagarutse mu rugo ari kumwe na Matt wahise umuhereza n'ubutumwa bwo kuza mu kibuga kugira ngo atangire namenyane n'abandi bantu nk'umuntu w'idage. Andrew rero ubwa mbere abanza kubera nk'utabishaka ariko nyuma biza kurangira yemeye akigaruka yageze mu rugo. Andrew yatangiye kureba amwe mu mashusho yari kodiga kuri ya kamera ye ariko muri ako kanya wa papa ugira amahane byatari yahise yinjira mu cyumba aho yatangiye kumudihagura arangije amusunikira hasi yikubita hasi ari no kumuburira amubwira ko ngo agomba kuzajya amwubaha. Nyuma yo kuri uwo munsi mu ijoro Andrew yaherekeje Matt wajya muri cya kiro kuko babipanze, hanyuma ariko bakigirayo iyo tipe ahise amusiga wenyine aramubwira ati enjoying icyo wenyine bana. Undi yumva afite irungu byatari, Andrew yakuyemo ya kamera ye atangira kurikodinga abantu bye atazi, ndetse bidatinze ahita abona undi mu YouTuber w'umukobwa yitwa Casey nawe wari gufata amashusho aho ngaho mu kirori. Bombi rero banagariyemo akantu kaganiro gatoya ariko muri ako kanya Matt ahita baruguya aho yaje kwita atwara wa mukobwa uyu mutipe n'umwanzi we kabisa. Andrew rero yakomeje kugenda afata amashusho aho ngaho mu kirori ariko atabishaka biza kurangira hari umutipe arakaje wari kumushinja yuko ngo bayafashe amashusho sheri we kandi nta burenganzira yamuhaye. Nyuma yo kutumvikana rero Matt yahise asohoka muri cya kirori aho yagiye hanze muri parking aho ari kugenda yibaza afite n'agahinda na depression y'ubuzima aba yiberamo. Nyuma rero mu mwanya utarambiranye yagezweho n'umutipe ubuzwi cyane ku ishuri w'icyamamare Steve aho yaje asaba Andrew yuko yabiyunga we na mugenzi we bakajya gufata amashusho y'ibintu bidasanzwe ngo bavumbuye mu ishyamba rero riri aho hafi. Nyuma y'ibingibi rero Andrew yarabaherekeje mu ishyamba kuko aho bakigirayo basanze umwobo munini uri guturukamo ibintu by'ibijwijwi hasi neza muri uwo mwobo. Ubwo Steve rero na mugenzi we Matt bamanutse muri wa mwobo kugira ngo bajye kureba ibyo ari byo ibintu byatumye Andrew nawe abomeka nubwo yari afite akantu k'ubwoba. Bamaze kumanuka hasi rero muri wa mwobo baje kugera ahantu kuri cave iri ikintu kiri ku rukuta harimo ibintu biri kubengerana utamenya ibyo ari byo. Hanyuma y'igihe Andrew yari gufata amashusho yabyo cya kintu kiba kiri ku rukuta aho kandi gitangira kwaka umutuku, ndetse ya grupe yose ako kanya ikayitangira kugira ikibazo cyo kuva amaraso mu mazuru n'uburibwe bwinshi mbere y'uko kamera ihita ivaho tutamenye ikibabayeho kereka yabamapfuye nk'abagenga. Amashusho rero yahita akomeza nyuma y'ibyumweru byinshi ibi ngibi bibaye aho tubona Andrew, Matt na Steve bagiye gukina baseball ahantu mu kajaride, ndetse ahangaha Matt ajugunya agapira kuri Steve ariko kabaza agace ku ruhande gakubita wa mugenzi we, ndetse aka kanya Andrew we bamuteye agapira ahita agahagarikira mu kirere akoresheje ubwonko, ndetse ahangaha niho tujya tuvumbura yuko burya aba batipe uko ari batatu bose baba baragize imbaraga zidasanzwe zo kugenda bakontrola ibintu kandi batabikozeho nyuma y'uko bakoze kuri cya kintu cyashashageranaga basanze mwavi. Gusa n'ubundi bigiye bituma bava imyuna igihe cyose bakoresha izo mbaraga cyane. Nyuma kuri uwo munsi rero biyemeje kujya gusubira kuri wa mwobo ngo barebe ibyo aribyo, ariko bari kwerekezayo basanze ahantu hose haragoswe na polisi ibabwira yuko ngo kujyayo bitemewe ngo cyane yuko ari ikibazo cy'umutekano, umutekano wawutizewe muri rusange. Kuva kuri uyu munsi rero baba tipe uko ari batatu bose batangiye kwitoza kuri za mbaraga nshyashya baba bamaze kubona aho bari gukinisha za mbaraga zabo bubaka bakoresheje twa Lego pieces nta kudukoraho kandi, ndetse ahangaha bagenda bakora n'amaprank menshi ku bantu batandukanye ku ishuri kandi ubwo ari nako imbaraga zabo zikomeza kugenda zikura. Ndetse Matt we abavuga yuko ngo zino imbaraga zabo ngo zimeze ngo nk'umubiri muri rusange ngo ukoze umwitozo ni kugenda urushaho kugira imbaraga kurushaho. Andrew rero we yabagiye inama yuko bagomba kwerekeza mu mujyi kugira ngo bajye kwitoza neza kuri za mbaraga zabo, ndetse biza kurangira kuko bisanze ahantu muri alimentation aho buri muri alimentation bose batangiye kugenda bakinisha abantu bari bayijemo. Andrew yarabanje acunga akaka boro bahahiramo muri za supermarket aragasunika kugira ngo umugore w'abandi yamuteshe umutwe, hanyuma Steve nawe
atera ubwoba umwana afata urunturu rw'urupupe akarugurutsa imbere y'umwana akagira ubwoba. Hanyuma Mati nawe aba kugerageza gukura shikarete umujyama yari kwirira mu kanwa ke, ariko biza kurangira akoresheje imbaraga nyinshi umujyama ahita nikubita hasi. Nyuma y'igihe barimo basangira kuri resitora, Andrew yashatse gutera ifurusheti Mati ku kiganza, ariko ifurusheti ako kanya ihita yigonda, ndetse aha ngaha bari kugira ngo berekane yuko imbaraga baba bafite ziba zishobora no kubarinda kuba umuntu yagutera ikintu gisongoye icyo ari cyo cyose. Nyuma rero bageze muri parking, Steve nono yakoze plank ya danje ku muntu w'umukecuru wari wigiriye guhaha, aho yafashe imodoka yari amaze guparika ahita yihindura ayiparika ahandi hantu umukecuru atarayisize. Ndetse aka kanya Angel na Matt baremeye byatari, kubera ko kugeza magingo aya iki ngiki nicyo kintu kiremereye babashije gukoresha batagikozeho kuba banazambaraga zabo. Gusa muri ako kanya izuru rya Steve ryahise ritangira kuvamo imyuna, ariko ahita ababwiye ko ntari biyumva ameze neza. Nyuma rero yo kwishimisha kugenda bakinira amapranka ku bantu, uko ari batatu basuye imodoka berekeza iwabo, ariko barimo bagenda hari imodoka iri bari inyuma igenda ivuza amahoni menshi byatari. Bamaze yo kumva umujinya wishe, bayaravuze ati uriya mugingo w'umushoferi kana bitumuhane ibintu byo kugenda avugiza amahoni abantu atazi. Andrew rero akoresheje za mbaraga ze zidasanzwe yashatse kumera nk'usunitse imodoka ho gatoya ngo ijye ku ruhande gato, ariko birangira ashyizemo imbaraga nyinshi ya modoka yitirenga umuhanda, aho yamanutse neza yisanga mu gishanga hepfo. Ha, babibonye rero babana bahise bihutira kumanuka hepfo kugira ngo bajye gutabara. Birangira Steve abashe gutabara umushoferi ataramira nkeri ngo apfe, ndetse aho kanya bahita banahamagara polisi baripotinga iyo mpanuka, aho yaje ikahita ibyitaho ibintu byose ikabikurikirana. Nyuma rero ibi byose birangiye, Matt yatangiye gutonganya byatari n'umujinya Andrew, amubwira yuko ibintu nka biriya by'ugurye bishobora gushyira ubuzima mu kangaratete bw'abandi bantu nko kuzajya bikora. Hanyuma rero kubera ko imbaraga zabo zazimo zigenda zirushaho kugenda zikara kandi ari nako bigora kugenda bazikontorora, yanasabye yuko ubungubu kano kanya bagomba gutangira gushyiraho amategeko ameze nk'abagenga azajya babuza gukoresha za mbaraga zabo ahantu hamwe na hamwe no ku kiremwa muntu, cyane ko ubungubu babonye ko bashobora no kwica umuntu batabishaka. Umunsi umwe rero Andrew na Matt bagiye kureba Steve ahantu bakunda kurunda itaka, aho batunguwe no kumubona ari kuguruka hejuru yabo. Matt rero nawe washatse kumera nk'ubyiganye, we byarangiye yikubise hasi ntibyakunda. Nyuma y'ibi ngibi ariko Andrew nawe yazamutse kuri rya taka kugira ngo abigerageze, bize kurangira nawe atangiye kuzamuka hejuru mu kirere biramukundira, ibintu byamushimishije byatari. Nyuma y'akanya rero no kwitoza baba tipu kwari batatu bose tubona barimo baguruka hejuru mu mujyi bimere nk'ibisiga rwose, barimo bagenda baca mu bicu uburyo kubera kumenyera byaje kurangira batangiye no gukinira agapira hejuru mu kirere rwose. Gusa ibi byishimo byabo barimo ntabwo bimara kabiri, kubera ko indege itamenyane turutse ihita bacyo hafi kugongana nayo. Ibi ngibi rero bihita bituma Steve abura kontrole akajya atangira guhanuka butosho. Ha, Andrew rero akibona ukuntu bino bintu biteye ubwoba ahise atangira kuguruka, ndetse biza kurangira abashije kumutabara mbere yuko undi yahanuka ngo yikubite hasi. Steve rero yaramushimiye kubwo kumutabarira ubuzima, hanyuma uko ari batatu bose batangira kwishimira izi mbaraga nshyashya baba babonye rwose ziteye ubwoba, aho bari kuvuga yuko byanze bikunze ari bo kiremwa muntu cya mbere kibashije kuguruka. Kandi nibyo ko umunsi ukurikiye bari ku ishuri baba tipu uko ari batatu b'inshuti baba bari gupanga ngo uburyo bazaguruka isi yose bari kumwe nyuma yo kurangiza segonderi, hanyuma Andrew nawe ngo akabayishurira uburyo aba yifuza gusura muri Tibet ngo by'umwihariko kubera ukuntu hari ahantu heza ndetse ngo hanatuje cyane. Nyuma kuri uwo munsi rero Matt yanagiye kureba wambwira ngo ni Casey, aho yamuhaye umusanzu we amubwira yuko ngo ari ubugenewe abantu bahuye n'ibiza umukobwa we yaravuze muri imwe muri video yakoze, ndetse ahangaha abwira umukobwa yuko ngo atakimeze nk'uko yasanzwe ameze ubwo ngo ari umuntu wahindutse ushaka no gufasha abantu bagiye babaye ku isi, ndetse ikiyongereye amera nk'ugerageza kubwira umukobwa yuko ashaka kubasohokana gusa umukobwa ahita amufungiraho umuryango. Ibyo ngibyo byo ntabwo byakunda, niyo mpamvu utanze umusanzu ushaka. Ku rundi ruhande rero Andrew na Steve nabo baba bicaye hejuru ku gisenge cy'inyubako ndende, aho bari kwitegereza neza umujyi barimo baganira. Rero Andrew yagaragaje uburyo ngo yari umuntu wishwe n'irungu mbere y'uko yakira zino mbaraga, ndetse akaba ari umuntu utarakundana no kugenderana na ba Matt cyangwa abandi bantu bari basanzwe bazi mu kigo. Noneho by'umwihariko na wa mukuzine ngo ni Garrett nayo ntabwo bajyanaga cyane kandi barajyanaga isano. Nyuma rero kumva iyo story babaje, Steve yahise amugira inama
yo kuzitabira irushanwa ngo yari giye kuba aho ngaho ku kigo cyo kumurika impano ndetse na umari impunge yabwira yuko azamufasha mu myiteguro yaryo. Amashusho rero ahita akomereza muri cya kirori cyo kumurika impano aho Andrew hamwe n'ubufasha bwa Steve akoresha za mbaraga ze agakora ibintu bya maji ndetse akabasha gutungura abanyeshuri bagenzi be byatari abereka udukuryo tugiye dutandukanye harimo kugenda na gutuma utudenesi hejuru kandi twinshi harimo kugendera ku mugozi arimo agenda atera n'utudenesi hejuru kandi twinshi cyane ndetse uko ari babiri koko birangira bahaye show abanyeshuri byatari bose bakavuza induru kubera kwemera. Nyuma rero mu ijoro n'ubundi Steve na Matt bajyana Andrew ahantu mu kirori ahakinjira rwose ari kugenda asuhuzwa n'abantu bose bari mu kirori ndetse ahangaha ni nabwo bwa mbere na mbere mu buzima bwe ababonye noneho abantu bose bameze nk'abamwitayeho. Agatiriri muri ibi byishimo Andrew yaje kwegera umukobwa ufite umusatsi wa pink witwa Monica ndetse abangabo ko ari babiri rwose ubona yuko kumenyana kwabo bibaye nk'ibyihuse hanyuma ako kanya bagahita berekeza mu cyumba hejuru kugira ngo bajye kwikorera za bwombo. Gusa ibintu biza guhinduka nabi ubwo Andrew wari wanywe inzoga nyinshi yasinze yarutse ku mukobwa ibintu byatumye umukobwa asohoka mu cyumba isesemi yamwishe. Ku rundi ruhande Matt nawe yari afite ya kamera ya Andrew ari gufata amashusho hasi muri cya kirori ubwo agezweho n'uwa mukobwa ngo ni Casey ndetse uyu mukobwa yahise amutumira iwe mu rugo ibintu umutipe nk'uboroso yabyuka agahise yemera ku kanya. Nyuma ya kanya rero Steve nawe yazamutse hejuru mu cyumba hamwe Andrew yari ari ageze asanga yambaye ubusa kugira ngo rero yuko yamurema agatima nk'umuntu wari umaze kuraburiza yatangiye kumubwira utuntu twa blague ariko biza kurangira atabishaka utu blague tumukomerekeje ako kanya barashwana. Umunsi ukurikiyeho Andrew yibereye mu cyumba cye gukina igitagangurirwa arangije atangiye kugiterura akoresheje za mbaraga arangije atanagishwanya gusa. Gusa muri ako kanya yahise yumva amajwi ya nyina uri kurira kubera uburibwe bwinshi bari gucamo ibintu byose bituma yihutira kujya mu cyumba kugira ngo ajye kubona icyo yamufasha. Gusa muri icyo gihe kimwe n'ubundi papa we yinjiye mu cyumba cye aho ikintu yaje gushaka aza kuvumbura ya kamera y'ibihenze bya atari. Ubwo rero Richard yatangiye gushwana n'umwana ari kumutonganya bwo gukoresha amafaranga menshi gutyo ngo ari kugura rya kamera mu gihe nta n'amafaranga afite kugura imiti nyina ndetse muri ako kanya ahita atangira gutimbagura umuhungu nk'uko abasanzwe abikora. Gusa iki gihe noneho Andrew akoresha za mbaraga ze aba yarabonye agahita aterura se akamudimbura hasi yarangiza hakahita nicikira akava aho ngaho mu rugo. Andrew ahita aguruka akazamuka hejuru mu kirere kiba kirimo imirabyo n'inkuba nyinshi akanatangira kurira kubera guhinda. Ariko ubwo muri ako kanya kamwe Matt nawe wari wibereye mu bihe byiza by'urwunge ari kumwe na Sheri we Casey yagize gutya abona amazuru atangiye kuvamo imyuna. Matt yabyaye namucanze kubera ko atumvaga impamvu amazuru ari kuvamo imyuna kandi nta n'imbaraga ze ari gukoresha. Kandi icyo kimwe na Steve nawe yatangiye kugira ikibazo cyo kuva imyuna aho yari ari. Kandi cyongeye kuri ibi ngibi atangira kumva amajwi ya mugenzi we Andrew wari kurira nubwo yari hejuru cyane. Ubwo rero yatangiye kugenda akurikira ahantu amajwi ari guturuka biza kurangira abonye mushuti we wari wazamutse hejuru mu kirere ariho yakwami. Steve rero yagiye kumvisha uyu mushuti we kugira ngo amanuke hasi amubwira yuko ari ibintu ngo bidafite umutekano kuguma hejuru mu kirere nk'iki ngiki kirimo inkuba n'imirabyo bingana gutya. Gusa Andrew yanga kumwumva ahubwo amubwira yuko ashaka kuba yibereye wenyine. Igihe rero Steve nawe yatsimbaraye akomeza kumbwira ngo bamanuke Andrew biza kurangira agize umujinya mwinshi bikaza gutuma umurabyo ufite imbaraga uhita ukubita mushuti wawe ngo mukire ukahita unamwica ku kanya. Mu mashusho akurikiyeho rero ikigo cyose kiba cyitabiriye gushyingura Steve ndetse bose agahinda kaba kabishe. Ubwo Matt rero yatunganije cyane Andrew ari kumusaba kumenya ukuntu byagenze nijoro ariko Andrew aramwihorera avuga yuko nta kintu na kimwe ngazi ku byabaye arangiye ataguruka avamo aragenda. Gusa nyuma aza kugaruka gakya mu ibanga rikomeye bose bagiye atangira gusaba imbabazi mushuti we wari wamaze kwitaba Imana. Ku munsi ukurikiyeho rero Andrew yagiye ku ishuri yuko n'ubundi baramunyuzura cyane kubera ibintu aba yarakoreye wa mukobwa muri cya kirori. Gusa ubu ngubu Andrew utakiri wa wundi w'idage ntabwo ashobora kwihanganira abantu be kumunyuza bityo akura iryinyo kimwe mu bamunyuzuraga aho kanjira cyitimbura hasi. Ibintu byahise bitera ubwoba n'abandi banyeshuri bose. Nyuma rero tumubona yibereye hanze hari imodoka bishaje ndetse Andrew aba ari kuvuga kuri kamera ku bintu bijyanye na za Predator avuga ngo ukuntu zagendaga zihinduka uko ibihe byagendaga bihinduka ndetse ukurikijeho ibyo bari kuvuga avugaho ngo za Predator ngo bwo nta kintu cyo kwicira urubanza zajyaga zigira igihe cyose zabaga zishe umuhigo wazo ndetse nawe aba ari kuvuga yuko atakagombye kwirakarira cyangwa ngo yumve ameze nabi igihe imbaraga ze zigize umuntu yazangize uwo ari we wese abari kwirema agatima kubera ibintu amaze iminsi akora. Ku mugoroba w'uwo munsi rero
Mati yaje kureba Andrew mu cyumba cye aho yatangiye kumutonganya byataye kubwa ibyo yakoreye wa munyeshuri wa munyuzuraga ndetse anga abari kumutonganya avuga cyane byataye avuga yuko yatangiye gukoresha imbaraga ze nabi no kwica amategeko ye barashyizeho gusa Andrew nawe ahitambwa yuko ngo adashaka gukwikiza ayo mategeko n'ubundi ibyo ngibyo byabivuyemo igira ukura no kwabuka rushaga kugenda kuzamuka Matt yabaye nkushaka kumukubita ingumi birangira undi akoresheje zambaraga ze kugira ngo ayihagarike ibi ngibi rero bituma agira umujinya byatari akahita avaho ngaho akaguruka kigendera nyuma Andrew yagiye kuri farumasi kugira ngo ajye kugurira imiti mama we ariko ageze asanga imiti bihenze byatari ku buryo kubona ubushobozi bwo kuyigura ari ikibazo bityo rero iminsi ikurikiyo yose yimaze gutekereza uburyo bugiye butandukanye ashobora gukoresha kugira ngo abone amafaranga imwe rero ari mu gitondo Andrew neza byaranze neza ibintu by'ubukene ku buryo akukanya yahise afata icyemezo cyo gutangira kwiba abantu ese kubera ibi ngibi yahise yambara imyenda ya papa we bakoresha mu kazi ke ka kizimyamwoto ndetse ubwambera cy'ibipanga abari gutagetinga ubundi abantu b'ibirara n'ubundi bo muri karitsiye n'ubundi babasanzwe baramubangamiye itsinda rya mbere agiraho arabadihagura akoresheje za mbaraga ze akabiba amafaranga yose bafite gusa n'ubundi nyuma yegeranya amafaranga akabona ni ntaguhera pe n'ubundi atari kubasha kugura ya miti abari gushaka bityo rero noneho yateye ahantu kuri station ya gaze ibifitemo na alimentation aho yagiye adiha nabi cyane umutipe ukoramo arangije amafaranga yose aba yacuje arayamwiba hanyuma igihe yari arimo asohoka agenda wa mukozi ukoramo yaramukurikiye afite n'imbunda ubwo rero Andrew wamwatse yambunda akoresheje za mbaraga ze atabishaka byarangiye ahise yirashisha ahantu hasanzwe hari gaze ibintu byatumye station yose turika byadanje nyuma y'ibi byago rero Andrew byarangiye yihuta kwa muganga ndetse kano kanya kwa muganga n'ubwo abakirwaye abari abapolisi bamurize kugira ngo bazahita bamuta muri yombi nyuma rero Richard yageze kwa muganga yinjira mu cyumba umuhungu w'abarwariyemo aho yatangiye kurira aririra uyu muhungu we butari no kumwumva asinziriye avuga yuko mama we kano kanya bamaze kwitaba Imana nyuma y'iminsi myinshi uyu mubyeyi abamaze ari gushaka umuhungu yaramuburiye irengero ndetse uyu papa we awe gushyira amakosa yose kuri Andrew kuba ariwe watumye mama we yitapfa mu gihe cyavuba gutya ari nako namutonganya byatari gusa igihe Richard yatangiraga kuzana bya bintu by'amahane Andrew yahise akanguka ndetse n'ubugome bwinshi n'umujinya byarangiye aturikije neza urukuta rwose kwari ruri inyuma ndetse na papa wabikomerekeramo ku rundi ruhande Matt nawe yari yibereye mu kirori cy'isabukuru ubwo yagiye kubona akabona atangiye kuva imyuna muzuru ha aka kanya yahise abibona ko byanze bikunze hari ikintu cyo kitameze neza ku bijyanye na mugenzi we Andrew ikiyongereyeho anareba mu makuru abona ibijyanye n'iturika ridasobanutse riba ryabereye mu bitaro byo mu mujyi rwagati nyuma y'ibingibi rero Matt yahise yihutira kujya kuri ibyo bitaro kugira ngo ajye kureba ari kumwe na Kelsey hanyuma bakigerayo biboneye ibintu biteye ubwoba kuko babonye Andrew afashe papa we hejuru mu kirere ameze nk'ushaka kumurekura kugira ngo apfe ha abonye rero yuko papa we ashaka kurangira ko abipfiriyemo Matt nawe yahise aguruka azamuka hejuru kugira ngo atabare Richard wari guhanuka biza kurangira abashe kumugeza hasi amahoro ariko ibintu byatunguye abantu barimo babiri babona abantu bari kuguruka ndetse aka kanya Matt yahise ajya guhagarika uyu mushuti we Andrew wari umeze nk'uwasaze uri kwangiza ibintu noneho byose mu bujya kwishyize za mbaraga ze ndetse anga yaramwigiriye hejuru mu kirere ari kugira ngo arebe ko yamukaruma akagabanya ibintu by'uburakari ariko Andrew nawe ngaba yarakaye byatarawe wayo kongi kingi kiri cyo giye cyo kugira ngo nawe abantu abihuriraho kubera igihe cyose baramaze ngo bamunyuzura ndetse banamufata nabi Matt rero ari kugerageza kugira ngo amwumvishe yuko ibyo bintu atari byo Andrew atangira kugira ubugome bwa danje ku buryo akurura bisi kamukubita ha akima kubita ino bise yundi nawe yasabona yuko nta by'imikino hanyuma abatipe ari basanzwe inshuti bose batangira guhangana bikomeye cyane na kubangiza ibikorwa remezo b'inyubako imihanda n'amamodoka bari muri mu rwano wabo rero baje kwisanga imbere ya plaza imwe aho hahise haza n'imodoka za polisi zibatunga imbunda polisi yabonye ko nta bintu by'imikino yatangira kurekura amasasi kuri bano bashuti ariko Andrew yose yafatira mu kirere nta na rimwe ibashe kumugeraho ndetse Andrew wari warakaye bya danje yise avuza yanduruye ibiteye ubwoba ku buryo ibirahure by'inyubako byose byari bimaho ngaho byose bitangira kumeneka ariko ubwo Matt yari kumwinginga byatari ari kumusaba kugira ngo areke kubabaza abo bapolisi ariko Andrew yari ameze nk'umuntu wagiye kare amaze kubona yuko umushuti we yari amaze kuba umugome ashaka kwangiza ibintu byose adashobora guhagarika Matt atabishaka yafashe ikintu cy'icumu cyari kiri ku kibumbano cyaraho ngaho mu mujyi arangije agitera Andrew amuturutse inyuma mu gituza hose aratobora akimara kwikubita hasi Andrew rero ibintu byose byabaye nk'ibituje akanya gatoya hanyuma polisi iraza
gusa igihe polisi yaziraga Matt yahise azamuka hejuru mu kirere aguruka kugira ngo acike. Nyuma y'igihe rero tubona Matt arimo aguruka hejuru mu misozi irimo urubura rwinshi ndetse bikaza kurangira ageze muri Tibet, hahantu Andrew yahoze ashaka kuzasura cyagiye baganiraga. Ahangaha rero yahise afungura ya kamera ye Andrew atangira no gusaba imbabazi kubw'ibyabaye byose, ndetse ahangaha ahita yiyemeza yuko imbaraga ze azajya zikoresha mu bintu byiza byonyine mu rwego kugira ngo byibuze arebe yuko byaruta ibibi aba yarakoreye ba bashuti bose, nubwo hari amakosa bari kwishyiraho kandi atari wowe yakoze. Nyuma y'ibingibi rero yahise atunga kamera neza ahantu wa musozi wa Tibetan uri kugaragara neza, ndetse Matt atangira kuvuza induru ari kubwira nyakwigendera Andrew ati bya bintu byawe bigezeho. Filime yacu irangira Matt aguruka agasiga ya kamera Andrew iri kuri coding ibintu byose bibera ahangaha kuzakomeza kugera mu minsi iri imbere, nubwo byanze bikunze n'ubundi mbizi yuko nta n'igihe cyashize amabuye akahita ashiramo. Agafilime kacu uyu munsi rero nanga karangi neza kukabashimishije. Iyi ngiyi ni The Focus, ariko guys irimo kajya nkibagirwa gukanda like, share ndetse na comment hasi y'ukuntu ibintu mba mwabibonye. So that's what's up, until next time, peace.